Nk'ibisanzwe ni byose online TV YouTube channel kugeza amakuru yagiye atandukanye hirya no hino ku isi yaba mu myidagaduro politike ibyagiranyo bitandukanye n'ahandi wabisanga ni hano kuri byose online TV. Icyo usabwa no gukora subscribe ubundi ukagenda ugezwa amakuru agiye atandukanye mu bambere. Uyu munsi rero tubazaniye inkuru y'Kigali aho hari abakobwa babeshya ko barajwe muri Stade nyamara birariye mu bituza by'abakunzi babo. Bamwe mu baturage bo mu mujyi wa Kigali bemeza ko hadashakishijwe ubundi buryo bwo guhana ababa barengeje isaha ntarengwa yo kugera mu rugo mu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Mu Rwanda hashobora kuzagaragara umubare mwinshi w'abakobwa n'abagore batewe inda zitateguwe n'abasore b'ibyomanzi. Ibi babitangaje nyuma yaho hari urubyiruko rwadukanye imitwe yo kubeshya ababyeyi babo ko rwafashwe rukarazwa muri Stade n'ahandi kuko rwarengeje amasaha yo gutaha mu gihe rwagiye kwiraranira n'abakunzi barwo. Bamwe mu babyeyi twaganiriye batangaje ko bafite impungenge nyinshi z'uko hadahinduwe ingamba zo kuraza abantu abari bo bose muri COVID-19 ishobora kuzarangira hari umubare munini w'abana bavutse mu buryo butateguwe n'uwabandura ibyorezo bitandukanye. Bashimangira ko hari abakobwa n'abasore baterefoni wabo bakababwira ko batari butahe polisi yabafashe ndetse yabaraje muri Stade kubera ko barengeje isaha yo gutaha. Uwamariya Rehema wo mu murenge wa Rwezamenyo akarere ka Nyarugenge ahamya ko hari umukobwa w'imyaka 19 azi wabeshya ababyeyi be ko yaraye muri Stade kandi yaraye afumbase umusore bakundana. Yagize ati nyamukobwa yaragiye araryosha nyuma bigeze saa mbiri n'igice z'ijoro atelefona se ko polisi yamufashe imujyana muri Stade Nyamirambo ari hari burare. Umubyeyi we yaguye mu kantu azindukirayo ariko aramubura undamubwira ko yahavuye mu gitondo cya kare. Yongeyeho ko inshuti z'uwo mwana arizo zabwiye se kujya amukurikirana cyane kuko yahinduye imico banamuhamiriza ko ajya mubeshya ko yaraye muri Stade kandi yaraye mu basore. N'abagabo ngo basigaye baca abagore babo inyuma bitwaje Stade. Bamwe mu batuye Nyamirambo bemeza ko hari n'abagabo cyane cyane bazwiho kunywa agasembuye basigaye biraranira n'amahabara cyangwa indaya bakabeshya abagore babo kuba baraje muri Stade ariho polisi yabajyanye. Ibi bihamywa na Muhire Patrick utuye mu Rwamara mu murenge wa Nyarugenge. Yakomeje agira ati abagabo benshi basigaye bajya gusambana bakabeshya abagore babo ko baraye muri Stade kandi abagore ntibapfe kubimenya. Muri ibi bihe bya COVID-19 hari n'abasigaye bahamagara imiryango yabo cyangwa inshuti bazibeshya ko baraye muri Stade ndetse baciwe amande y'ibihumbi 10 cyangwa 25 bakabasaba ngo bayoherereze kugira ngo babarekure kandi bababeshya. Bamwe mu babyeyi bifuza ko mu gihe polisi yafashe abakobwa cyangwa abasore bigaragara ko bakiri bato yagakwiye kujya ibazibaza nimero za telefoni z'ababyeyi babo ikabibamenyesha mu rwego rwo kurwanya ingeso yadutse muri ibi bihe bya COVID-19. Ngayo nguko rero iyi ni byose online TV. Kora subscribe niba utari wakora subscribe ubundi ugenda ugezweho amakuru agiye atandukanye tugenda tubategurira.